ni bamwe mu basezerewe mu gisirikare bakaza kwishyira hamwe bakajya muri koperative Indatwa y'inkera gutabara bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo iyi koperative yabikomeje kuyoborwa nabi na retired Captain John Gatabazi ngo akaba yaragize akarimake ngo dore ko n'ugerageje kubaza ibijyanye n'imiyoborere muri koperative afatwa akajyanwa gufungwa nk'uko bamwe mu bo twaganiriye banze ko amajwi yabo ndetse n'amashusho bijya hagaragara babitubwiye ibyatumye tuvugana n'uyu retired Captain John Gatabazi maze adusubiza mu magambo yo kuri ibi bibazo agira ati sinzi impamvu barimo kuvuga yuko bayobowe nabi ariko twebwe tubayobora dukurikije amategeko atugenga ya koperative kandi tugakurikiza n'amategeko atugenga nk'inkeragutabara kuko nubwo tugengwa n'amategeko ya koperative ariko hariho n'umwihariko yuko dufite tugomba kugira discipline ya gisirikare tugakora ibintu nk'uko n'abayobozi bacu babishaka banamushaka ngo imigabane ntayihabwa ntawemerewe kuva muri koperative byo ni ukubera iki bihagaze gute ariko ubu ni umwe muri bo wavuyemo kandi umugabane we yarayabonye rero ibyo aho babikora simpazi nk'uko amategeko abivuga iyo umuntu asabye kuva muri koperative yandika urwandiko urwandiko rugatwarwa mu nteko inteko rusange ikabyigaho ikaba ari n'impamvu ashaka kuvamo akagirwa inama iyo akomeje akanangira akavuga ati ngende ushaka kuvamo kubera impamvu zanjye bwite ubwo ubu ngubu avamo nk'uko amategeko abiteganya ariko kugeza ubu ngubu abantu tuzi abantu babisabye ubu ngubu witwa Buduru niwe wasabye kuvamo aguma avuga ati ngiye ndashaka kuva muri koperative turabigaragaza mu nteko n'abayobozi bacu turabibabwira rero uyu munyamuryango akomeje kunangira gushaka kwitandukanya n'abandi arashaka kuva muri koperative kubera impamvu ze bwite nizavuga nta n'ikindi agaragaza akomeza agaragaza yuko uwaba utanyuzwe n'imiyoborere y'ikoperative yakagombye kuba yagana izindi nzego kandi baradukurikirana umunsi ku wundi bakurikirana ibyo dukora bazi ibyo dukora ntabwo ari ibanga umunyamuryango wese ubishatse araza akabibwirwa akabigaragarizwa byaba ibyerekeye umutungo byaba ibyerekeye ibindi byose by'ibikorwa dukora utanyuzwe hari inzira zindi ashobora kujyamo ku rwego rw'inkeragutabara hari abashinzwe koperative z'inkeragutabara kandi abenshi bagiye rwose naho bakavuga ibibazo byaho tugahura tugakora inama tukabikemura nta muntu tubindikiranya cyangwa ngo tukandamize kubera ibibazo abafite byihariye cyangwa se ibyo muri koperative ni mu gihe kuri ubu ngubu izi nkeragutabara ziri muri iyi koperative Indatwa zikomeje gushyira amajwi yabo hejuru zigaragaza yuko retired Captain Gatabazi uyoboye iyi koperative akomeje kwitura mu bihombo ngo dore ko no mu minsi yashize nabwo agiye akagura inzu ishaje atabyumvikanyeho n'izi nkeragutabara akaba ariho zihera zisaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo imicungire mibi ikomeje kugaragara muri koperative yabo ishobore kuba yakemuka Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali n'abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Kimisagara mu mudugudu w'ubumwe bamaze igihe gisaga ibyumweru bibiri barabuze amazi ndetse yakiyongeraho ko kuri ubu n'umuriro w'amashanyarazi ukomeje kugenda uba ikibazo muri aka gace nk'uko aba baturage babidutangarije ubwo tumaze igihe twarabuze amazi nyine tumaze nk'icyumweru cyose twarabuze amazi mwadukorera ubuvugizi rero amazi tukayabona kuri ubu jerekani muri kugura ngayo turi ku giceri cy'ijana bamwe baravuga ati n'umuriro n'ubundi nawo usigaye ugatwika n'ibintu n'umuriro nawo maze iminsi warabuze na nijoro nabwo wari wabuze wabonetse mu masaha 9 amateleviziyo na radiyo ibyumweru bibiri ubwo rero mukaba yaje kuruvanamo amazi si waruva iki kandi nta mazi dufite njye ngomba gukora raporo y'akazi kanjye ngomba gukora ntese bidapfire kugira ngo tubure amazi ambwira ko hari umuhanda bari gukora aho bita kwituze hari ipfu ku kiraro kigana mu cya hafi ngo itiyo yacitsemo kabiri ese birasaba iki ngo bahiteranye abaturage babone amazi ngo ntange ntabwo mbizi imibereho imeze nabi urabyumva udafite amazi mu rugo kiba ari ikibazo gukora amafaranga yo kuvomesha ni menshi injerekani 300 injerekani imwe kandi urugo rukoresha injerekani nk'enye cyangwa eshatu irahenze senyise bimaze igihe kingana gute mbese nk'icyumweru kimwe
bakomeza basaba ko ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi wasake ndetse n'igishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi REG bakagombye kuba bagira icyo bakora yaba ibyangijwe n'uyu muriro bakaba bakishyurwa aba baturage ndetse n'amazi bakaba bayabona. Dukorera ubuvugizi nyine mukajya kuri wasake no kuri na hariya nyine mu by'amazi n'umuriro bakadukora ubuvugizi bakaduha umuriro n'amazi. Amazi birakabije cyane kubera ko abantu babyuka bajya kubyigana bavoma no kubona ubutuma ari ikibazo udafite amafaranga ari ikibazo. Hariho n'umudamu umbwiye mukanya ngo yaburaye ngo nibwo agiye guteka kubera amazi n'umuriro ku byose biba byabuze ngo hatabona. Umuriro wabo duturanye hirya aha ngaha bagize ikibazo cyo gutwikirwa amatara n'amateleviziyo n'amaradiyo kubera abatekinisiye nibo bazi icyo bakora. Niba bafite uburangare bw'ibyo bagomba gukora bagomba kubiryozwa kuko twiga abaturage ntacyo tubiziho. Batwishyuye ibyangiritse byaba byiza bidatwishyura ngo turima tugapo. Ubuvugizi kugira ngo amazi ajye aboneka ko amazi ni ingenzi mu buzima ni ikintu cyakorwa gusa nyine bareba ikibazo aho kiri akavuga ati ikibazo cyatewe n'iki bakabanza bakareba icyabiteye ariko nyine n'uwagize iyo ngorane abagomba kugira nyine guhabwa nyine impozamarira y'ibyo yangirikishijwe n'uwo muriro kuko ntabwo ari uba wabiteye byatewe n'isinga baba barestaye. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose n'ibyadushobokera gusa aba baturage bakaba basaba ko bakagombye kuba bakishyurwa ibyabo byagiye byangirika biturutse kuri uyu muriro ukomeje kugenda ubatwikira. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara. Abaturage batuye mu kagari ka Yabaraya mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro bakomeza kugaragaza ko ikibazo cy'ubujura bukabije ndetse n'impfu za hato na hato zigaragara muri aka gace gakenshi ziterwa n'insoresore zigendagenda zifite intwaro gakondo ndetse n'ibindi nk'uko babitangaje. Umuntu wese asigaye yidagadura uko ashaka. Nangaha hari amasari goma atega abaturage akabambura amatelefoni akabambura amafaranga mbese ni ukuvuga ngo nta mutekano twe dufite. Umutekano w'igihugu urahari ikibazo dufite n'umusirikare nawe ntabwo yajya gucunga umutekano hari ari hari yacunga umutekano ureba i Kanombe ngo azagaruke acunge umutekano uri mu giturage. Ikintu twifuza kuri twebwe ni ukuvuga ngo duhagurukire abasore b'insoresore batubamo mu baturage batwihishemo tutazi abo ari bo bagiye kutumarira abantu. Ibintu turabona ubwicanyi buriho uburenze wumva hapfuye umuntu nk'ubu mu mezi nk'abiri irashize n'ubundi hari undi muntu wapfuye mwice igingi kuri kampani iri hano. Aha kandi aba baturage bakomeza bifuza ko ngo hakazwa umutekano ngo kuko impfu za hato na hato zigenda zigaragara muri aka gace ndetse n'ubujura ngo ari bimwe mu bikomeza kugenda bibahungabanyiriza umutekano. Ngewe ndebye umutekano aha ngaha ukwiriye gukazwa kuko umuntu rwose aranakubwira ngo nzakwica kandi akazajya abivuga yaba yanyweye inzoga akakubwira ngo nzakwica bikamera nk'ikiganiro mbese niyo ndirimbo n'inkera gutabara se ko zitabishobora gusa hari n'amezi atanu yari yashira hari umwana w'umuhungu biciye hari ahepfo uvoma aho bita nyakavoma. Ibintu birakabije twe tubona birenze urugero kuko bakora biriya nk'ejo tugasanga abaturi kumwe nabo barimo kutwiyenura nibura nibura bakoraga biriya nabo bakabazana nk'aho turi bakabarasa ubugome bwabo bugomba gushira. BTN TV twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Yabaraya ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Masaka gusa n'ibyadukundira. Aba baturage bavuga ko kuba wakwiteza imbere muri aka gace bigoye kuko n'ugerageje korora itungo ngo barisanga aho riba riri bakaritwara ndetse n'uwahinze imyaka ahantu hatandukanye nabo bagasanga barayirandaguye ngo barayitwaye ariho bahera basaba inzego z'umutekano kuba muri aka gace ngo hakazwe umutekano kugira ngo ibibazo bigende bihagaragara ngo bibe byakemuka. Nge ndi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni abakorera kampani ya Rovuyo ya Limited ikusanya inkari z'abagore batwite bo mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Kuri ubu bakomeje gutabaza bavuga yuko baje gutungurwa ubwo bari bagiye ku kazi no kubwirwa yuko batemerewe kuba bakongera gutwara izi moto ngo ahubwo bakagombye kuba bakora akazi k'isuku nk'uko umwe mu bo twaganiriye muri benshi birukanye babidutangarije ku murongo wa telefoni. Ariko dufite akarengane kenshi tajya mutuvuganire ni ukuvuga ngo akazi kabo gasa nk'aho kabaye gake bagashaka uburyo batwiyenga kugira ngo batwirukane ariko tutagira imperekezo dubona. Yes, icyo bashingiraho barakwambura lisite y'ubudurayiva y'ubushoferi
bagashaka kugutwara kuba umukirina ubundi utwaye umushoferi guhera ku 1000 kuzamura bitewe na performance n'ibyo n'ibiri muri contract bashyizemo ubukirina bahembwa 80-70 noneho njyewe urugero bimbaye ubu ngubu n'abandi n'ubu yahari abandi benshi barahari biri guterwa n'intege nkeya za kampani bitewe n'uko ibyo bizeje ababyeyi bababesha ngo imisemburi ni kandi ababyeyi bagenda banga gutanga bwa bufasha ko barabavumbuye karateka mutwe bakomeza basaba ko aya masezerano bagiranye n'iyi kampani n'ibidashaka kuyubahiriza yakagombye kuba yayasesa ndetse ikabaha n'amafaranga yabo bamaze kuba bakorera ibyo bansoye mu kigo ariko icyo dusaba muri rusange n'abo numva bagenzi banjye bagubwira ko akazi kabo kahagaze badusezere baduhembe baduhe ibisabwa n'umukoresha twigende ntabwo nabikora kuko ntabwo mu byo naje kudepoza ni ugutwara ntabwo ndi umukiri n'abafite abakirina ikadi ziranatandukanye na kontra zacu ziratandukanye iki kizi impamvu kiri kutugaraguza agati hajemo nabyita nk'aba abo bita ni abayobozi bagiye bahindaguranya no kugenda babura umusaruro icyo bita umusaruro kubera ko babavumbuye babona bari kugwa mu gihombo nicyo kiri kubitera kubera ko iyi kampani ireba njyewe ku bwanjye iyi kampani irabesha abanyarwanda irabesha abikoresha ikababesha bakabaye nagaragariza kubidahagariko kandi uvuga ko ibeshya ni iki cyapa cyaba kibyihishe inyuma ndakeka ko hari icyo nkeka cyakibyihishe inyuma hari izindi pawenda yaba yitwaje sinzi ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twavuganye n'umwe mu bayobozi b'iyi kampani maze adusubiza mu magambo yagira ati Alo? Nitwa Remi Ngabonziza ndi umunyamakuru wa televiziyo BTN nifuzaga kubavugisha ku kibazo cya bamwe mu bakozi banyu bari basanzwe batwara moto zo kujya gushaka izi nka z'abagore ikibazo cy'abakozi bakomeje kugenda barenganywa n'iyi kampani yarohuweyo ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru dore kuko bwije n'uko bukeye bakomeza kugenda bashyira amajwi ya bejuru ariko ibi bikaba bivugwa ntihagire igikorwa ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira kugira ngo iyi kampani yarohuweyo ishobore kuba yaha agaciro umukozi bikakuyobera Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.